Njye nkibibona numiwe, kandi ndabizi nawe nubona urumirwa. Ni kuri Behind and on the Scene channel. Uyu munsi ngiye kukwereka amakosa ntababarirwa muri iyi filimi mwakunze cyane, ariyo Squid Game. Yego, yanditse byamutwaye umwaka urenga umwe, ndetse itwara n'amafaranga miliyoni 22 z'amadolari y'Amerika kugira ngo itunganwe. Ariko amakosa ngiye kukwereka, ndabizi neza aragutangaza. Ikosa rya mbere, kugira ngo uryumve neza, ndagira ngo ubanze ubike uyu mukino. Ndagira ngo ubike uyu mukino aho abakinnyi ba Squid Game bagombaga kugendera hejuru y'ibirahure, aho uwagombaga gutsinda ari uwagombaga gukandagira ku kirahure ntikimeneke mpaka ageze ku musozo. Niba umaze kwibuka uyu mukino, ndabizi neza uyu mugabo uramwibuka, bamwita Byungu G. Niba umwibuka neza, urabizi neza ko we yari afite ubumenyi bumwemerera kumenya ikirahure kiri bumeneke ndetse n'ikitari bumeneke, akurikije uko kiri kureflectinga urumuri. Nimba wamwibutse rero, nagira ngo urabizi neza ko abateguye uyu mukino byabaye ngombwa ko bamwigaho kugira ngo bamenye aho ubumenyi yabukuye. Bafashe document ze, batangira kumwigaho kugira ngo bamenye aho ubu bumenyi yabukuye. None ndagira ngo witegereze neza ibyo ngiye kukwereka. Ndagira ngo witegereze neza muri ako kaziga. Umwaka urimo ni umwaka w'1897. Uyu mwaka ni umwaka uyu mugabo yagombaga kuba yaravutsemo, nk'uko muri filimi batubwiraga. Noneho nimba wibuka neza, ndagira ngo iyi filimi igitangira batubwira ko umwaka turimo ari umwaka w'2020. Ibyo ndabizi urabyibuka neza. Noneho ndagira ngo ukuremo urebe imyaka uyu mugabo biteganwa ko yakabaye afite nimba yaravutse mu mwaka w'1897. Njye nabikoze kare. Imyaka afite ni imyaka 124. Iri ni ikosa cyane bakoze. Ntabwo bishoboka ko uyu mugabo yari afite imyaka 124. Iri ni ikosa bakoze, kandi nabo bararyemeye, bavuga ko umwaka bashakaga kwandika ari umwaka w'1987, ariko bakibeshya bakandika umwaka w'1897. Reka dukomeze n'andi makosa. Urabizi neza ko abakinnyi ba Squid Game bakigeraho imikino igomba gukinirwa, buri wese yahawe nimero itandukanye n'iya mugenzi we kugira ngo babashe kubatandukanya. Nta muntu n'umwe wahawe nimero isa nk'iya mugenzi we. Nimba ibyo bintu umaze kubyibuka neza, ndagira ngo nkwereke irindi kosa. Reba nomero 31, ni umugore. Ariko none nongera kureba, ukareba bari muri mashini, urasanga nomero 31 ari umugabo. Iri ni ikosa bakoze, bitiranyije abantu, maze abantu babiri babaha nomero zisa, kandi muri filimi ntabwo aricyo bashaka kwerekana. Yego, abakinnyi ba Squid Game bararyaga nyuma yo gukina imikino, ndakeka ibyo urabyibuka neza. Noneho ndagira ngo witegereze ibi ngiye kukwereka. Reba neza. Nimba uri kureba neza, uri kubibona ko Songo Jiwuni nta kintu ari kurya, ari kuzamura ikiyiko kitariho ikintu akaba aricyo ashyira mu kanwa. Iri ni ikosa bakoze. Kuba iyi scene yaragaragaye muri filimi, bo bashaka kwerekana ko ari kurya, ariko nibitegereza neza urasanga nta kintu ari gushyira mu kanwa, ari kuzamura ikiyiko kiriho ubusa akaba ari cyo arya. Muri Squid Game bakinnye imikino myinshi, harimo uwo gukururana, kugendera ku birahure ndetse n'iyindi. Ariko uwo nshaka ko tuvugaho ni wa wundi wo gufata isukari ugakuramo shape runaka baguhaye utavunitse na gatoya. Nimba uyu mukino wibuka, ndagira ngo urebe ndetse witegereze shape y'umutaka baba batanze. Ndagira ngo uyu mukino ugitangira, ukireba neza neza aho imikino yari iri, ndavuga shape nyinshi zinyuranye zazimanitse, umutaka wari umeze kuriya. Nureba ku musozo wawo, urasanga umurongo uriho utagororotse, ni umurongo uvunaguye. Ariko nyuma y'iminota mikeya uri kubibona neza ko umutaka uhari, noneho hasi yawo hari umurongo ugororotse. Iri ni irindi kosa bakoze. Shape y'umutaka yarahindutse nta mpamvu, batatubwiye impamvu cyangwa ngo batwereke impamvu yahindutse muri filime yacu. Iri ni irindi kosa bakoze. Murabizi neza ko abakozi baho imikino yakinirwaga batangaga business card kugira ngo umuntu uzashaka gukina imikino azabahamagare. Ndabizi neza ibyo urabyibuka. Ndagira nkubwire iki kintu: nomero yari iri ku ikarita yari nomero ya nyayo y'umuntu utuye muri Koreya. Nyuma y'uko iyi filimi isohotse igakundwa, uyu muntu yarahamagawe cyane, ateshwa umutwe n'abantu benshi bamuhamagara. Izi nomero bazikuye muri iyi filimi. Byabaye ngombwa ko uyu muntu ahamagara Netflix akayibwira ikibazo cye, maze Netflix ihindura nomero bashyiraga kuri business card. Ababonye iyi filimi, umusore muramuzi, bamwita Ji-hoon. Murabizi neza ko ari wa mupolisi uhora agiye gushakira umuvandimwe we aho bakinira iyi mikino, kuko aba afite icyizere cy'uko umuvandimwe nawe aba yaraburiye muri iyi mikino. Murebe neza, telefoni yajyanye irimo 50%, mubyitegereze neza. Ariko ndagira nkubwire ko yamaze icyumweru akoresha iyi telefoni, afata amafoto ndetse anandika utuntu tumwe na tumwe, ariko ntabwo yigeze ishyiramo umuriro. Iri ni irindi kosa bakoze. Kugira ngo filime igaragare nk'aho ari iya nyayo, bagomba kutwereka impamvu ifone itashizemo umuriro, wenda akayicaginga cyangwa akayizimya mu gihe atari kuyikoresha, ariko siko byagenze. Iri naryo ni irindi kosa bakoze. Reka ibyo makosa tube tubiritse, ahubwo nkubwira akandi kantu utamenye kuri iyi filime Squid Game. Urabizi neza ko abakinnyi ba Squid Game bakoreshaga uko bashoboye kugira ngo babashe kumenya umukino bari buwukine mbere y'uko bawukina. Urabizi neza ko hari n'umuganga nawe waba waraje gukina iyi mikino, wajyaga kubaga abantu akabakuramo ibice by'umubiri, akabiha abaseriviya kugira ngo bamukopeze umukino bazakina batarawukina. Urabizi neza ko babaga bashishikajwe no kumenya imikino bazakina mbere y'uko bawukina. Ariko ndagira ngo nkubwire ko imikino yose bazakina yari imanitse ku bikuta by'aho bararaga, ariko ntabwo bigeze babimenya. Aka kantu kamenye nawe, ushobora kuba utarabibonye igihe wari uri kureba iyi filimi. Ndabashimiye mwe mwese mwabashije gukurikira Behind and Understand channel kuri uyu munsi. Ndabashishikariza gukora subscribe. Mu by'ukuri ni ikintu cyoroshye kuri mwe, gusa ni inkunga ikomeye kuri njyewe. Ciao ciao.